Meza gukora no gukoresha iby'iwacu mugira ishema ryo kwereka abaje batugana muri expo yuko namwe mufite ubunararibonye bwihariye hari byinshi mukora byiza cyane tubashimire hari nkuriya musore ufata amahembe yasanzwe apfa ubusa akayabyaza ibintu byinshi byiza atubwiye ko mu kwezi yinjiza amafaranga agera kuri miliyoni ebyiri n'igice kandi acyari umwana acyari umusore acyari umujyambere ngo ni ukuvuga yuko imyaka mike yazaba afite uruganda rukomeye nk'urwo yambwiye ngo avuye gusura mu gihugu cya Uganda agatera imbere nicyo twifuza abamurika ibikorwa byabo muri rimurika